Nzagaruka aha ngaha, uwo mutwe nzawumena, ujye uza ndahari. Amaso mabi, ubwo buguru bwako. Yes, Naomi. Naomi, amakuru? Amakuru ni meza. Umeze neza? Meze neza. Ya, ndabona uri mu kazi. Ako se aka kazi ninde uba wakaguhaye? Akazi se? Ngo. Ntabwo ari cyane. Ah, cyane man. Ya. Ubu uri no kumesa kweri ingobyi za mama wawe. Aya, nawe ujya uruhuka. Ako se Sabrina. Ubu we nta nubwo ureba icyiciro urimo ma. Icyiciro se? Ako sha nawe nyine tu. Ukwiye kwisubiraho, ibi bintu ntabwo ari sawa. Ibi bintu se? Ni weekend rega. Ndabizi ko ari weekend. None se ubwo? Ariko biba byacangamo. We, umva se man. Mfite job rero. Uri sérieux se ahubwo? Ndi sérieux. Umva rero, uyu munsi hari akarori kwa deregiteri kandi yarantumiye. Ahubwo wowe uri sérieux? Ndi Tujyane. sérieux njye. Haraba hariyo n'inkoko, ibintu nyine byinshi, n'agapfundikiye karaba kari. Twagiye ahubwo. Ako se ubwo unywa kuri ka rufurosi? Kose ndanywa. Tugende wawe. Twagiye. Naomi, ugiye he? Ngiye aho ngaho. Se Naomi, uriya ni ndera? Ni bro wanjye. Reka, ni sérieux? Ndi sérieux. Naomi. Amen. Ahangaha ni iyihe kinamico? Muve muri ubukena. Deregiteri wanyu mugiye kujya kureba, mugiye kumureba mu buhe buryo? Byagenze bite? Buhe buryo? Hano mbwiza ukuri, nutambwiza ukuri wa mutwe ndaza kuwumena. Uraseka iki? Ndi gusekana nawe? Oya. Uyu mukobwa bamwita nde? Bamwita Sabrina. Bamwita nde? Sabrina. Nuwahe? Ni uwo ku muhanda hariya hepfo. Mbese muri make nta n'iwabagira, ni wa mukobwa wo ku muhanda uba waramaze imihanda n'amaguru, amanika akaguru hose abonye. Okay bro, bitakugoye, mu rugo ni hano hepfo y'umuhanda. Ariko bambwiye yuko ari ku muhanda. Turaturanye n'ubundi, nuko uje vuba. None Okay, papa bamwita Nsenga, kugira ngo bitakugora. Yes, rero narinje gusura Sabrina nyine, nabirenze. Ariko ndabona isoni zarashize ku maso muko. Murekurane ubu ngubu, murekurane. Cara hariya. Ngone mumbwire izo nguru za hajya ni pasiteri cyangwa ni diregiteri? Diregiteri afite umunsi mukuru yabatumiyemo muri bangahe? Naomi, ariko mbanza bro wawe agira amahane. Amahane se? Amahane, amahane agira siko. Uranyumva? Nawe akavuga ko ngira amahane. Bro, wigize ibintu wawe. Ariko wari uzi yuko nshobora kukubagira ibisiga? Njyewe nakubwiye yuko narinje gusura Naomi. None se waba nziza ko narinje gusura Naomi, cyangwa waba nziza ko nanduje urugo rwanyu? Mbese ni ukuvuga kuza gusura Naomi bivuga kujya gusura deregiteri, sibyo? Kuba waza gusura Naomi bivuze gusura deregiteri. Izo ni joke twitereraga. Nanone ukuvuga mwakinaga ikinamico, nanjye munzize mu makinamico yanyu. Mwari muri kwitoza script muzakina? Se Naomi, Karame. iyo baje iwanyu barishyura basi kugira ngo bro Ese ko abone numva uza amahoro haguruka hano Oya. nkwereke. Ntabwo. Ko mbona ufite umunwa, injira aha ngaha, ibyo ngibyo binjira aho ngaho. Nawe mbwira, uriya mukobwa ni uwahe? Ni uwa hano hepfo y'umuhanda. Uzi se, uzi se, uzi se, uzi nyina, uzi imico ye? Ntabwo nyizi. Ntabwo nyizi. Yageze hano mu buhe buryo? Ngo yaraje kwa deregiteri. Umva, nabahuragura ibyo ngibyo bya deregiteri, ngamubajyanira, mwarangiza mukambwira, ndetse n'akansobanurira ibyo birori aba yateguye agomba gutumiramo abana bangana namwe. Kandi yaraje mu birori. Ibirori bimeze ute? Ngo arakoresha ngo umunsi mukuru, ngo umwana we ngo araba yamujyanye muri nuza. Muri noza? Muri noza? Oya. Nyine araba yujuje imyaka, baramukorera ikirori. Ikirori. Ni ukuvuga mbese ikirori cy'umwana we mutagitashe. Umva ngubwiye, ubukobwa bw'ubu ngubu bwigize ubushinzi. Uragenda ugatindayo igihe cyose, ugasesera ahangaha nijoro. Umva, niwongera gutaha nijoro ngo ari joro, uzambona n'aka ngaka nako. Reka ninjire mu nzu ngo nunike. Sohoka. Kagaruka ahangaha, uwo mutwe nzawumena. Ujye uza ndahari. Amaso mabi, ubwo buguru bwako. Umva, birambabaje. Umva, imbaga kubisa ibinyafu kwa kariya gatafari. Ariko reka ngareke, wenda gashinga izongera ikugarure. Sha, gashinga izongera ikugarure, uzambona. Umva ngubwire, uzamba kagenda uboshwe. Pu nguvumeye ko pu.